ubwo rero icyo utavuze ukihorere we kugenda uvuga ngo yarongoye ngo akagore kananutse ngo umugabo ubyibushye cyane umubashye yahisemo nyine kandi niwe umunezeza we ibyo wakongeraho ntacyo byatanga. Njyewe Emile Rwasamanzi maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranwe, nemeye nta gahato ko wowe Antoinette Mukashyaka umbera. Jewe Mukashyaka Antoinette maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Rwasamanzi Emi umbera umugabo. Nagukunze kera ndabikubwira, isezerano nari mfite n'iryo kubana nawe kandi shimye Imana ko mbashije kurigeraho kuri uyu mwanya. Iki nicyo nagushimira ko warinze isezerano kandi witwara uko twabivuganye kandi tugiye kubigeraho. Nagushimiye cyane mugore wanjye. Namusabye gukundana nawe then arabinyemerera, ariko noneho nsenga Imana ngo umfashe isezerano nsezeranye nawe aka kanya ko nshaka kuzabana nawe uzamfashe tubane. Yego. Nicyo nta banga rende nakoresheje ahubwo nasenze Imana irabimfasha. Amen. Kwihanganirana no kubahana, ikiruta byose urukundo. Mugore wanjye nkunda cyane. Ndagukunda, nagukunze kera cyane. Uyu munsi nishimiye ko dusinye hariya. Nagukunze kera ndabikubwira, isezerano nari mfite n'iryo kubana nawe kandi ariko byose no gusenga tuzagera kure hashoboka. Isezerano namuha nuko fatanyije n'Imana no gusenga tuzabana ubuzima bwose. Icyo musezeranije nuko zakona inshingano ngoma nk'umugabo kandi tugafatanya muri byose. Gasaro TV. Bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze merereye mu mande zose z'isi, mbasuza cyane abari mu Rwanda, East Africa n'abari muri diaspora. Ndabakunda cyane nkuko namwe mudahwema kutugaragariza urukundo umunsi kundi. Comment zanyu ni ingenzi. Bakunzi bacu rero ntaba turi ku murenge wa Gisozi n'abageni beza cyane, murabona ukuntu bambaye neza, umukobwa mwiza umumama ubu yabaye madame. Noneho mugiye gutangira mwibwira abantu badukurikiye kuko numvishe love story yanyu numva ni nziza n'aba bantu bifuza kwimenya amazina yawe. Ngiye njyamuka ngo ladies first. Antoinette Rwasamanzi. Hanyuma bwana Rwasamanzi Antoinette. Ngongoki wese ufata izina rya madamu. Yego nararifashe. Bisobanuye iki? Kuko ni ibintu bitamenyerewe, ahubwo tuzi ko rimwe na rimwe abagore ari bafata izina ry'abagabo. Icyo bisobanuye nuko nje nawe twamaze kuba umuntu umwe. Twamaze kuba umuntu umwe, numva ko izina rye ari ryo ryanjye. Yego. Hanyuma Antoni wowe meraho numvishe love story yanyu ndetse nyibwiye none inshuti yanyu cyane bo hafi cyane. Nibanga ambwira ko mumaranye 11 years cyangwa se imyaka 11 ndetse n'ibintu bitangaje cyane ko bidakunda kubaho. Tubwira ibanga ryabayeho kugira ngo mwe mwamarana imyaka 11. Nabonye udufoto two mu bwana n'uyu munsi ubona ko ni ibintu mbese Imana ikora ibitangaza. Ni ukwihanganirana no kubahana, ikiruta byose urukundo. Hanyuma abantu bavuga ko urukundo rutabaho, wababwira iki kuri no munsi? Uri umugabo wo kubihamya imyaka 11 ni imyaka myinshi cyane koko. Rubaho cyane, ndi umuhamya wo kubyemeza ko rubaho. Hanyuma ari umuntu bamuca intege, ntago byabura umuntu wese yagiye mu rukundo hari ababwira umukobwa gutya na gutya. Ese ngiyo bagucaga intege nari igihe wajyaga wumva rimwe na rimwe isundu ibi bintu wabivamo? Sinigeze ntekereza kubivamo kuko numvaga ikindimo nicyo cyatumaga ndushaho kubitindamo. Hanyuma Anto patron reka mubaze. Nawe na Antoine. Na Antoine wese hari Antoine patron. Turarihinnye muri make. Wowe niki cyagufashije kuba bakundana n'umukobwa mwiza ndetse bikamara imyaka 11 wihanganye? Tuzi ko abakobwa bakihangana reka abasore kumara n'umukobwa imyaka 2-3 abo ngubu ntago ari ibintu byoroshye. Nirihe banga wakoresheje? Ibanga nakoresheje nta rindi, nashobojwe n'Imana yo mu ijuru kuko gicyo nari namwemereye nuko namusabye gukundana nawe then arabinyemerera,
ariko noneho nsenga Imana ngo umfashe isezerano nsezeranye nawe aka kanya ko nshaka kuzabana nawe uzamfashe tubane. Yego. Nicyo nta banga rende nakoresheje ahubwo nasenze Imana irabimfasha. Amen. Hanyuma nk'aba bantu bagucaga intege ntabwo bibura mu rukundo. Nta muntu washoboraga kunsha intege, barabimbwiraga ariko ntabwo nashoboraga kubyumva kubw'isezerano nari mfitanye nawe ndetse n'Imana nasenze. Ntabwo yashoboraga kuntenguha rero numve ko nabivamo. Ntiwajyaga wumva ko rimwe hari igihe bizabyuka yakwanze yiboneye undi musore? No, ntabwo ibyo bintu mu rukundo byabura, habaho utuntu duca intege dutoya. Deja natwe muri iyo myaka 11 kuko twabayemo hakabaho akantu gato ariko kagakemukira hagati yanjye nawe kandi nta wundi muntu umenye ngo kabaye. Hanyuma Anto wambaye neza cyane cyane koko, n'ikanzu nziza ndetse agakweto keza, urasa neza. Uyu munsi ni cyo kintu cyagutunguye, navuga ngo ku murenge wanyu urabona ko rwose n'umutware wawe aranezerewe ku maso biragaragara. Ikintu cyantunguye ni byinshi byantunguye, ariko gusa uyu munsi nyirizina nyine wantunguye, ntago ndi kumva ukuntu ndi kufiringa. Wantunguye umunsi w'umurenge kwitwa umudamu Madame Rwasamanzi, nyine ni surprise sinzi. Yego. Ukimara gusinyira ko muzabana mu byiza no mu bibi tugatandukanwa n'urupfu n'ubundi nko mu murenge bisinyirwa, tubwira uko wiyumvishe mu mutima wawe noneho ukimara kuvuga uti none uyu munsi abaye wanjye, nubwo mwe mu myaka 11 ajya kuvuga nk'umwana w'umuntu ati ese ubu bipfuye sibyo? Ikintu kimwe, ubundi isezerano rya mbere ni ryo mu mutima, hariya byari ukwereka abantu. Muri geneye naramaze kubyakira ko Emi ari umugabo wanjye, tuzabana akaramata, tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Kristo aje. Nta kindi kintu nyine numvaga uyu munsi ari kubyereka ababyeyi, inshuti, abavandimwe, ariko nyirizina isezerano namaze kurikora mu mutima wanjye. Ni ikihe kintu cyagutunguye ku mutware wawe kuri uyu munsi rero murebe iminsi yose n'ubu ndasanzwe umubona koko uno munsi nicyo kintu cyagutunguye? Yari yambaye neza cyane, ariko cyane ntabwo nari naramubwiye ukuntu nzambara, ariko natunguwe na surprise z'indabo, ukuntu yari yambaye byankoze ku mutima. Nari nzi ko mwavuganye uko muzambara. Nta n'umwe wari ubizi. Wow, shari uzi ko imitima yamaze no kuba imwe wana. Yabaye imwe mutaranasezerana, urabona ko ikote rijyanye n'ururabo none rikenda kujyana n'ikanzu. Hanyuma ni cyo kintu cyagutunguye kuri uyu munsi ukimara gusinyuka avuga uti Anto kabisa icyuki cyanjye abaye umugore wanjye byemewe n'amategeko imbere y'abantu ndetse n'imbere y'amategeko? Natunguye no kubona umugore wanjye yambaye neza kurenza uko nari nsanzwe mubona. Byantunguye cyane kubona n'ururabo nakoresheje, ntabwo nari nzi ko ari bwambare, ntabwo namvaga nabyumvishaga, ariko nabajije Imana n'umutima wanjye ambwira ati koresha ururabo rumeze gutya. Yego. So kimara gusinya koko nari naramaze gusinya hagati yanjye n'umutima wanjye. Uno munsi byabaye imbere y'amategeko kandi byanshimishije cyane, ndetse kuri njye nyine numva umutima wanjye wabayeho waruhutse cyane. Yego. Ubu rero aho sigaye no kujya imbere y'Imana nkavuga nti Imana yobora urugendo nkuko warutangije mu myaka 11 ishize uruyenze. Wow. Hanyuma gira ikintu ubwira umufasha wawe mu munota, turi saa 10:10 byibuze na 11 kuri uyu munsi, umudamu ugira ijambo rwose mubwira ari kuri ku mutima ubundi uruhuke. Yari n'ijambo wajyaga wifuza kumubwira ariko ukavuga uti nzarimubwira umunsi yabaye umugore wanjye byemewe n'amategeko? Umugore wanjye nkunda cyane. Ndagukunda, nagukunze kera cyane. Uyu munsi nishimiye ko dusinye hariya. Nagukunze kera, ndabikubwira, isezerano nari mfite n'iryo kubana nawe kandi shimye Imana ko mbashije kurigeraho kuri uyu mwanya. Ikindi cyo nagushimira ko warinze isezerano kandi witwara uko twabivuganye kandi tujye kubigeraho. Nagushimiye cyane mugore wanjye. Nawe gira ikintu ubwira umutware wawe akubwiye amagambo asize umunyu. Ngiye njya nkunda kubwira abantu wanjye ngo nkunda abantu bakundana koko. Anto atarirase. Amagambo menshi narayamubwiye, ariko hari rihoraho nuko mukunda cyane cyane. Nicyo kintu musezeranyije. Tujye twumva bamwe Anto basezerana urukundo ruryoshye, ariko bagera mu rugo rimwe na rimwe Imana izana bibarinde ugasanga bayemo akantu ko kuba hazamo inkomyi cyangwa se satani. Isezerano nabona namuha ko
tujya dusezeranya abantu tukabirengaho, ariko byose no gusenga tuzagera kure hashoboka. Isezerano namuha ni uko fatanyije n'Imana no gusenga tuzabana ubuzima bwose kugeza Kristo agarutse. Gupfaho ntibirimo. Murakoze. dusoza aba bantu bavuga ngo nta gikwe nta rukundo rukibaho, ndashaka noneho ugende hari message ubahaye, noneho mbaza Emi nawe isezerano yaguha dusoza dutaha, ndabona n'ababyeyi babategereje. Ikintu nababwira, urukundo rubaho, ariko rubaho iyo mufite intego, iyo mufite icyo mwiyemeje mubigeraho, iyo mufite aho mugana mukibuka aho mwavuye, ubuzima murimo birashoboka cyane ku rukundo, ariko iyo nta ntego mufite ntago bikunda. Yes. Hanyuma imisezeranye nawe umufasha wawe mwiza kuri uyu munsi mwiza, navuga ngo n'ubundi mwasezeranye, gira icyo umubwira n'ubundi. icyo musezeranyije nuko zakora inshingano ngoma nk'umugabo kandi tugafatanya muri byose. Kugeza ku iherezo ryanjye nawe tukiri kumwe. Amen. Hanyuma ko mutadutumiye ubukwe buri imbere. Ubukwe niko tariki 6 none nizere ko mugeri mwiza tuzaganira birambuye, ndabona bategereje sibyo, kandi wakoze. Reka mabwire ngo Ngasaro TV tubifurije ishya n'irwe mu rugendo mutangiye, dukunda abakundana kandi courage mu bisigaye. Murakoze cyane. Emi nawe ndagushimiye cyane, burya umutwara ashobora kwikakaza akavuga ngo ino interview wapi, ariko ngushimiye ko washyigikiye madamu mukaba mwakifuza kugeza love story yanyu, nubwo muteduhaye neza ariko mudusezeranye, ndabizi bazajya batwishyuza love story yanyu muzayitubwira. Yego, nta kibazo. Madoro byemeye. Yego. Sawa, murakoze rero, enjoy. Sawa. Yari amashyi rero yo guha ikaze ndetse no kwishimira abageni kuri uyu munsi wabo, umunsi bahisemo kuza gushyingirwa, uko itegeko riteganya ko umugore n'umugabo bakwiye kubana barashyingiwe byemewe n'amategeko. Muraza kwihanganira ijwi ritameze neza, narwaye gripe, ariko turaza kubasha kumvikana. Rero umugeni wifuza gushyingirwa, mbere y'uko dushingira abageni hari ibyangombwa tubanza kubasaba, harimo icyemezo cy'amavuko ndetse n'icyemezo cy'uko umuntu akiri ingaragu. Impamvu dusaba icyemezo cy'amavuko ni uko mu Rwanda umuntu wemererwa gushyingirwa n'ugize imyaka 21. Icyemezo cy'amavuko rero kidufasha kureba ko iyo myaka 21 yuzuye. Impamvu rero dusaba icyemezo cy'uko umuntu akiri ingaragu nuko itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ryemera gushyingirwa ku bari hagati y'umugore umwe n'umugabo umwe, keretse mu gihe gushyingirwa kwa mbere kwataye agaciro, kuko gushobora gutakaza agaciro mu gihe uwo mwashyingiranywe mbere mwatandukanye byemewe n'amategeko, cyangwa se mu gihe yitabye Imana itegeko rikwemerera ko ushobora kongera gukora irindi shyingirwa. Rero niyo mpamvu dusaba ibyo byemezo. Kuri uyu munsi rero abageni tubabwira ibikubiye mu itegeko rigenga umuryango n'abantu, aho tureba bimwe bikubiye muri iryo tegeko, turebamo uburenganzira ndetse n'inshingano ku bashakanye. Mu rugo rero umugore n'umugabo banganya uburenganzira n'inshingano zikangana. Ntabwo mu rugo rwose umugabo avuga ngo afite uburenganzira buruta ubw'umugore, cyangwa se ngo umugore avuge ko afite uburenganzira buruta ubw'umugabo. Mwese uburenganzira burangana mu rugo rwanyu n'inshingano. N'inshingano zingana rero bivuge ko mufatanya byose. Mu rugo umugore n'umugabo bafatanya guhahira urugo, gushaka iterambere ry'umuryango, ari rigendanye n'ubukungu, imibereho myiza, gukemura ibibazo bishobora kuvuka mu muryango, gufatanya gushaka ibisubizo by'urugo. Ibyo byose umugore n'umugabo barabifatanya, ntawe uvuga ngo yemerewe kuvunisha mugenzi we. Cyakora mu gihe habonetse impamvu runaka ishobora gutuma izo nshingano atazikora, mugenzi we arazihariye. Ni urugero, ntabwo umugore azajya gusiganya umugabo ngo ko atahahiye urugo kandi umugabo arwaye. Umugabo ashobora kurwara mu rugo, umugore ashobora kurwara, icyo gihe
umwe yiharira izo nshingano kuko mugenzi we ari mu gihe atabashije kuzubahiriza. Rero twongera kwibutsa abageni kuzafatanya indi nshingano ikomeye, mwisi inshingano ikomeye kuko kurera abana ni inshingano mwita ko ikomeye. Rero tuributsa abageni ko muzafatanya kuzarera abana muzabyara. Ntabwo umugore akwiye kuba hari izo nshingano umugabo cyangwa ngo umugabo aziharire umugore. Niba umwana agize amahirwe akagira ababyeyi bombi, akwiye kuba ahabwa ibyo ababyeyi bombi bamugenera kandi bafatanyije. Kurera rero ni bigari. Iyo tuvuze kurera, hari ugushakira umwana ibimutunga, hari ukumubonera uburyo bwo kwiga, uburyo bwo kwivuza, kumurinda ihohoterwa iryo ari ryo ryose. Ariko ibyo byose navuga ngo ikibihatse ni ukumuha uburere buboneye. Kurera umwana, umutoza imyitwarire, imico, indangagaciro, kuko umwana wamujyana mu ishuri ryiza nibyo, ushobora kumwambika neza rwose ukamugaburira neza, ariko iyo utamuhaye uburere bukwiriye n'ubundi byose birangira ntacyo bimumariye. Niyo mpamvu rero navugaga ko nubwo muzamuha ibyo byose, ariko muzite ku burere kuko nibwo uzamugira uwo mwifuza ko azaba we. Kuko buriya iyo umwana avutse, ubwonko bwe biba bimeze nk'urupapuro rurihereje rudafite ikintu kiriho. Iyo avutse ni ukuvuga ngo nta kintu aba azi, ntacyo aba yari yakareba. Ni ukuvuga ngo rero ababyeyi mufite inshingano zo kumuremamo ibyo mwifuza ko azageraho. Uburyo bwa kabiri ni ivangamutungo muhahano. Uburyo bwa gatatu ni ivanguramutungo risesuye. Iyo bavuze rero ivangamutungo wumva iki? Ivangamutungo rusange ni uburyo abashakanye bahitamo kuvanga umutungo wabo wose. Mukavanga umutungo mwari mufite mutarashakana, mukavanga n'umutungo mubonye mumaze gushakana. Ni igihe muvanga impano inshuti ishobora kuguha cyangwa yazaguha nyuma, umurage ababyeyi bashobora kuguha, amadeni waba warafashe nayo uzafata. Ibyo byose murabivanga, buri wese akagira uruhare rungana n'urwa mugenzi we kuri uwo mutungo. Ni igihe dusanga umugore afite 50% kuri uwo mutungo n'umugabo akagira 50%. Ubwo nibwo buryo bita ivangamutungo rusange. Ntabwo uyu munsi niba uri buhitemo ivangamutungo rusange uzabwira uwo mwashakanye ngo inzu nta burenganzira uyifiteho ngo kubera ko wasanze narayubatse. Oya, niba wahisemo ivangamutungo rusange, nushaka uzaba warubatse amazu 20, ayo muyafiteho uburenganzira bungana. Ntabwo muzagera mu rugo nufata inguzanyo mukagura imodoka ngo uvuge ngo iyi modoka nta ruhare uyifiteho ngo kubera yuko ngo ningiye wafashe amafaranga muri banki ngura iyo modoka. Ibyo ntabwo ari byo, kubera yuko wahisemo ivangamutungo rusange. Uburyo bwa kabiri bwitwa ivangamutungo muhahano. Bivuze iki? Bivuze ko mugiye kuvanga umutungo mubonye mumaze gushakana, ariko umutungo mwari mufite mutarashakana, uwo mutungo ni uwawe ku giti cyawe. Niba uhisemo ivangamutungo muhahano, aka kanya niba turi 8:40, ubu buri wese umutungo afite n'uwe ku giti cye. Ariko mu kanya 9:30 mumaze gusezerana, umutungo mwabona nyuma ya 9:30 murawusangiye, mufiteho n'uruhare rungana. Ni babyita ivangamutungo muhahano. Uhisemo kuvanga umutungo mubonye mumaze gushakana, ariko umutungo wari ufite mutarashakana buri wese n'uwe ku giti cye. Iyo muhisemo ubwo buryo rero bwitwa ivangamutungo muhahano, dusaba buri wese kuza kwandikisha imitungo yari afite. Dusaba umukobwa ko yandikisha imitungo yari afite, tugasaba n'umusore ko yandikisha imitungo yari afite, kugira ngo hatazabamo kwitiranya. Utazaza ngo uvuge ngo iyi mitungo ni iyanjye kandi warasanze umuntu ayifite. Utazaburanya mugenzi wawe ngo uyu mutungo mufiteho uruhare kandi mwagiye gushakana umutungo awufite. Niyo mpamvu tubasaba ko buri wese yandikisha
imitungo yari afite. Uburyo bwa gatatu rero babwita ivanguramutungo risesuye. Muravangura mu buryo busesuye, umugore akagira umutungo we n'umugabo akagira umutungo we. Rero mbere y'uko tubashyingira tubabaza uburyo muzakoresha, ariko iyo mushatse no kugira mu ibanga muraza kubitubwira mu ibanga kuko ni uburenganzira bwanyu. Nababwiye ivangamutungo rusange, mbabwira ivangamutungo muhahano. Ivangamutungo rusange ni igihe muhisemo kuvanga ikintu icyo ari cyo cyose, umugore akagira uruhare rungana n'urw'umugabo ku mutungo. Mbabwira ivangamutungo muhahano, muhitamo kuvanga umutungo mubonye nyuma yo gushakana, ariko uwo mwari mufite mbere mukawucunga uko mubishaka. Nababwiye n'ivanguramutungo risesuye, muhitamo kuvangura mu buryo busesuye, umugabo akagira umutungo we n'umugore akagira umutungo we. Abahisemo ivangamutungo rusange mugire gutya. Murakoze. Ndabona mwese mwahisemo ivangamutungo rusange. Ibi rero impamvu tubibabaza ni iki? Ni uko tubyandika mu bitabo by'irangamimerere. Kongera umusaya siko bimeze se? Ngo yewe ngo se fantazi irabakwira ko nabonye na runaka yaje, none se kuba mutumiye n'izo brochette rero zirashira. Hari n'igihe njyamo na hariya ku biro batuzaniye amafoto ngo sinshaka no kuyareba, kandi bakayaca, abandi bakagira gute, bijya bibaho. Sibyo tujya tubona se? N'ayo mategeko yose rero navugaga, n'izo brochette murimo mutekereza, ntabwo aribyo bituma urugo ruba rwiza. Amahitamo yawe. Uko twicaye hano, buri wese yafashe umwanya wo kurambagiza mugenzi we. Reba imyifatire, imyitwarire, ureba use muri aba bakobwa bicaye hano, niba hari uwabwiye umusore umwicaye iruhande ko ari we musore wa mbere bakundanye, niba yaranabikubwiye yarakubeshye. Si we musore wa mbere bakundanye. Hari abo bakuranye ku musozi, hari abo biganye, hari abo baririmbanye muri korali sinzi zo mwaririmbyemo, hari abo mwahuriye mu bukwe cyangwa mu kiriyo runaka, hari abo mwahuriye muri bisi mugera iyo mujya mwakundanye, sibyo? Ariko bose arabareba aravuga ngo arabona umutima we umwemeza uwo musore bicaranye. No ku ruhande rw'umusore nuko nguko. Birababaza rero, hano buri wese hari ibyo ateganya kubona mu rugo. Dufate n'abasanzwe b'abantu uyu munsi mwumve ko ari bishyashya. Ubu niba hari abafite ubukwe ejo bundi kuwa gatandatu cyangwa n'indi minsi iri imbere, ubu icyo wamubwira cyose ntashobora kucyumva. Arimo arasezera, yewe ukagira ngo agiye ahandi hantu kure, nyine ibintu biracika, arimo aratoranya imyenda azajyana, arimo mbese sibyo se? Kandi kuko ni na byiza, kuko agiye gutangira ubundi buzima. Hari ukuntu rero atekereza bizamugendekera mu rugo. Iwabo yanaryagana neza. Kuri buri wese, ku musore cyangwa ku mukobwa, yari afite ababyeyi cyangwa se inshuti cyangwa n'abavandimwe banamukundaga, ariko birababaza kubona umuntu asezera ibyo byose ngo ngiye gusangira ubuzima n'uyu muntu tugiye kubana. Yageraho ibyo yatekerezaga agasanga siko bimeze. Mu bantu bari muri iyi sare, nagira ngo mbabaze niba hari n'umwe ufite ikibazo kuri aba bageni babari imbere cyatuma tutabashyingira. Hari uhari arazamura akaboko kugira ngo twumve ko hari ikintu gishobora gutuma tutabashyingira. Ndabona ntawe uhari. Niba ntawe uhari rero, bivuga yuko aba bafite uburenganzira bwo kubana. Ubwo rero icyo utavuze ukihorere, we kugenda uvuga ngo yarongoye ngo akagore kananutse, ngo umugabo ubyibushye cyane, umuwashye yahisemo nyine, kandi niwe umunezeza. Wowe ibyo wakongeraho ntacyo byatanga, sibyo se? Wiceceke rero niba utanabivugiye ahangaha, ubyihorere. Murakoze cyane, nimwongere mwicare. Jewe Emile Rwasamanzi, maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Antoinette Mukashyaka umbera
umbera umugore tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Jewe Mukashyaka Antoinette maze kumva icyo amategeko ategeka abashingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Rwasamanzi Emmy umbera umugabo, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko y'u Rwanda abiteganya, dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Njyewe Musasangwe Providence, umwanditsi w'irangamimerere mu ifasi ya Gisozi, maze kumva amasezerano yanyu mugiranye imbere yanjye mu ruhame rwa benshi, shingiye kandi ku bubasha mpabwa n'amategeko, nemeje ko kuva ubu mushyingiranywe nk'uko amategeko abiteganya. Gasaro TV.